Oya nje nanje kuvuga kwera numvaga ari kuvuga ibintu bya yukuntu ngo yagongo yaje kubataka kuri space we na Godfather na kuri live na Dumba mana abantu bazi yagoyago nta mutima mubagira habe na muto uko niko kuri bro uko niko kuri jewe nabikira ijana ku ijana uko niko yago numunsi ajya kuri live ya Godfather ya space baze Godfather twatumaga na kuri space ogani tumira yago icyo gihe turabyemera ko rwose yago bamwe amafaranga arimo wa mugore witwa Simbi amaye 500 arimo nabandi bantu bajya mu amafaranga 500 abamuguye amatendege n'ibiki byo barabitanga noneho ahubwo ikintu cyabayeho Buriane urumva ni inshuti na Jihadi arutuntu tuyo na duke bahuriyeho gutyo nabo ni inshuti zanjye pe ariko baza kugirira ishyari umuntu witwa Yago kuko yakoresheje umuntu witwa Filipita mu gitaramo yanga gushyiramo Buriane ari wagomba ku DJ kubera ibibazo Buriane yarafitanye na Yago ariko bitaye byaga bitakatse umuriro nyine bikiri gututumba ariko bitarakumurura Yago aravuga ati aho kujya nshyiraho umuntu hariya dufitanye ibibazo reka nshyiraho Filipita yaramubwiye ni se ko Buriane ariwe muri ino minsi ugezweho abantu bose baharaye wamushyizeho ukamushyira kuri afishi arambwira ati oya Filipita niwe muntu nizeye wankora ibintu byanjye neza we ntakamenye ko nuwo Filipita nawe yifitiye ibindi bibazo byiwe akoze amalubumu amaze gukora indirimbo zingahe ziri hiti ntago yabikoreye ibitaramo n'icyo yose kurumba mu tubari natwo yatumyemo abahanzi bakoze kuri izo ndirimbo abatangiye ageze kuri stage aho kujya mukora ibintu byiza atangiye kumuteranya n'ababarundi kuzi ko yago ari watangiye kutuzana umuziki w'abarundi nko kuntu mu wenda ababizi bazi ko njye wazana umuziki wa Uganda mu Rwanda yago niwe watangiye kuzana umuziki w'u Burundi mu Rwanda nyuma y'igihe wari warazimye Filipita akoze iki amutanyije na bari abapeti Filipita ateranya yago na bari abapeti se none se niba umuntu yaguhaye ikiraka cyo kumucurangira kuri stage yiwe abantu bari mu gitaramo barabizi neza babaye mu gitaramo byo gitaramo arabizi mani yarahemutse Filipita ubwo niwe ari umugabo azicara saa imbabazi yago mani yago sinzi namwibuka kubona ikiganza twakoranye njyewe yarambwiye ngo nimubwire abantu abona bafite depression mu Rwanda nambwiye ni nawe urayifite wenda yari azi ko ntari bumuvuge mwumve icyo kiganza muze kucyumva nawe mubwiye nambwiye ni nawe urayifite ndabwiye ni impamvu yifite warababajwe bro kandi natwe twagiye tubabazwa nkanjye YouTube channel nayivuyeho kubera ibiboro nk'ibi ibi navuze kuri yago kuri Sabe byambayeho njyewe navuye kuri YouTube kubera Sabe n'umuntu witwa Irene niko navuye kuri YouTube ndavuga nti kandi yago yabamentioninze mu bantu bashatse kumukura kuri YouTube no gushaka kumuhemukira kujya bamwangisha abantu aba bose yago yabavuze bose kuba uko bavuze ke John niyo mpamvu rero abo bose njyewe bose nabatanze gukora ibintu bya YouTube sabubwe afite YouTube channel yitwaga Rwanda Online yarwanyaga u Rwanda yishyiraho ibiboro bituka u Rwanda yise by'igihugu Rwanda Online baze patikope barabizi twagiye muri ribu njye natanze ikirego Sabe tujyaho tubabanzi ariko ati nashatse kumufungisha afite isimbi itarahitinga afite iyo yitwa Rwanda Online ishyiraho ibintu bya prono n'ibintu bivuga nabi igihugu bivuga nabi u Rwanda wabijyanye no muri ribu birazwi ibyo bintu birahari aha yamaze amasaha menshi ndabizi mubaze biri mu bintu twapfuye bro washatse kumufungisha noneho baza Shadibu ninjye muntu wa mbere wakoze ikiganiro na Shadibu mubaze nkora ikiganiro bwa mbere n'umuntu witwa umukobwa witwaga ngo Ange Strawberry hari umukobwa witwa ngo Fofo Dancer abo bose nibyo babazanye mu kubazana najya mbazana Sabe ndebe ku bwanjye nza asaba Shadibu yambwiye ati mba Shadibu mukoze ikiganiro rw'amadolari 100 ndamubwira nti oya ndamugwa ku buntu aza gukorere ariko nyuma y'ibyo bihe byose abo bantu bose najyaga mwohereza kandi yabansabye bikarangira nabahamagara bamugani wasabye wayayago batashaka kumvugisha tugera tubabanzi ku buryo nagezeho nkajya mbura batumirwa kubera abo nzanye ninjye wazanye ibiganiro bino by'uburaya mubona ku ma YouTube cyane mubona bino by'abakobwa bavuga ngo nkora ibi ninjye wabizanye
abantu bose barabizi ndo byo kwicaza abantu sabe afite mbese izira concept niwe wazizanye bwa mbere mu Rwanda mubaze ambwira ngo umugore we ngaramfana mubaze byamaze kuba ibintu biri too much abantu bari ibintu cyane na sabarimo kuko sabe yagiye ahemukira abantu benshi mani nje yarampemukiye ni inshuti yanjye pe mubaze yari inshuti yanjye ariko yarampemukiye mani kujya kuzigufata umwanzuro wa ati nje na fite YouTube mbere muri de baze 2020 njewe njye afite YouTube ifite abasubscribers benshi hano mu kino gihugu ifite 1,200 abo basabye afite 1,350 abo twari duhatanye ndumva byari Kigali Today yari ifite hafi 1,800 njye ndi muri 1,200 ariko abo bantu kubera amashyari ngumva twebwe twakoraga ibiganiro nka byacu nk'ibyo ngibyo tukagira abantu abuse benshi n'iki abo bantu yego yabavuze yavuze ukuntu sabe yagiye akajya atanga amafaranga ku bantu kugira ngo batajya mu kiganiro cye ibyo bintu byambayeho cyane kugera ubwo mvuze nti rero ibiboro kugira ngo bizanyicishe reka mbivemo mana uzi kuba wizaniye umuntu Shadibu yari umustar ariko nta muntu yari interview ari nge n'ubu ngubu nuko YouTube itakibaho yanjye ariko amafoto y'icyo gihe numva ntiyafite mwabibona kandi wamuzanye Brian DJ Brian mumubaze ninjye wamwizaniye mumubaze arabibabwira ubwe yabanze gukora ikiganiro n'umutipe w'icyanya twabanaga mu gipangu witwa X Dira wari ufite boro witwa Hollywood avuye kuri Hollywood ngenda mukoresha mu kumukoresha basabe wabona ko uwo muntu yatwika Brian ajya kwa basabe n'abo batipe bandi ntiyongeye kunyitaba tukajya duhura mu kabari bisanzwe rwose kwa kintu ari inshuti yanjye mugira inama yo gufungura YouTube nkajya mufata nkamubwira ukuntu bikorwa Brian mubaza akiri umukobwa nyina atarahinduka ameze nyina iyo umuntu amaze gukura arahinduka reka ndi kuvuga ibintu byinshi gutyo mwana njye mbona abatumirwa banjye ndi kuza nako mbona bari kubajyana se njye bakita banyanga ibintu yabo byose ya John mbaza nabi John ifite ikibazo ari njyewe ibintu byose yego yavuze ni ukuri ndavuga ntero bino bintu aho kugira ngo nzagire amashyamba njye na mani narogiye mu ino showbiz uzabaze yangure sarabizi waze patiko parabizi arumpeti witwa vidi ya sarabizi ninde harya abavuga cyo cyo babizi barabizi ko narogiye mu ino showbiz kwera ibintu nk'ibyo by'amashyari ndajya kwivuza mama wa umpeti group itwa the same bigisenyi murabazi mama umwe witwa Jay Love niwe wamvuye mani uburozi bwa ino showbiz rero bino bintu yago muri kubigira kubikinyari ari urukonda niko wabivuga yago mani mumuhe yago akeneye kumuganiriza akeneye kumuganiriza kuruta kumusenya yanasabye yanabwe bamubabarire njye nagize igihe mfata nageze igihe nshaka kwiyahura bro nshaka gufata umugozi ngo n'imana ikavuga ni bino biboro ndabona nta nyungu mfata amabuye ya radiyo ndayasya ndayanywa ariko kubw'imana sinagira ikibazo ngira ndakira DJ Bobo yabikubwira ndavuga nti rero mani yago niba we yaturitse njumva gihe cy'igihe ntabwo wabasha guturika ngo wature mani yago yaratuye aravuga rero mureke kubi mani no wenda n'abantu bashaka gukora ikosa mu bintu yaragiye yagiye Uganda ariko bari kumusaka ari ibintu ari kuvuga wenda akaba yarengera kuya n'umujinya ariko akeneye kumuba hafi bro nje nakubwiza ukuri navuye mu rugo muzehe yabizi n'ubu mujye mukabwaza yababwiye ati yavuye mu rugo atadusezeye kubera nyine ngiye numvaga nasazere bambwiye ngo banjyane mu bintu byo gusenga hari mama wakora kuri studio witwa ngo ni Margaret n'umugabo wiwe baransenge bora nta kintu bitanga nyabwo ko hari ba bantu birwa bagisha ya miti baga ngo bagurisha imiti ngo ivura ngo abarozwe n'ibiki ndabimwa mbona nta kintu bimarira umwana witwa Jay Love niwe Jay Love wo muri the same no wambwiye ati mama ukuntu meze nabimubwiye avuga ko yakuvura ngwino cyo gihe mvuye turwa nibwo ari gitangira gutera cyane mu 2012 baramvura na 2013 gutyo ukuntu baramvura nyuma nanone mbona bitangiye kugaruka ndavuga ndireba abantu reka mbagendere ku ruhande ngabanye kujya muri showbiz njye numva n'abantu bavuga ngo ke byo kutakigaragara cyane wenda we no brain tuyatubona na niki n'abandi bamwe tuyatubura mu bintu ariko njye navuga reka mbigendere ku ruhande biri mu burozi bino bintu yago murabyibuka ko yagiye igisenyi ajya kwihisha ari kwivuza abantu ngo nibyo ari kwikora
rero nitukomeza ibi bintu ararwa yararemba araremba yararembye hafi gupfa yararembye gupfa ya ariko nimukomeza mugakinisha bino bintu abantu barabashiraho niyo mpamvu nanjye nabwira ni leta ikeneye kugaruka muri bino bintu ikavuga igashyira itegeko rihana ibintu nyine sinzi ukuntu baryiga Evode njye numva ko ari umunyamategeko akeneye kwicara n'abantu bo showbiz akamenya ibibazo birimo akatwigira itegeko rijyanye n'ibyo bibazo naho rwose man ino showbiz irimo ubugome abantu bashaka kwica abagenzi babo hano njye nicaraga mu kabari nkajya mbona uwo muntu nago namuvuga na wari yizi nkamubona mu maso yanjye kandi ntawe uhari ari umuntu w'umustari nafashaga nafashaga man ibi si ibintu ndi kuhahimbira patiko parabizi witwa vija sarabizi uwo mpeti desemu ni umuhanzi urimba muri desemu bamwita jay love nawe arabizi mama we niwe wamvuraga man rero nikomeza kunavuga ibyo bibazo byibona ari kukubwiza ukuri ati njye nabibwiye na runaka mbere y'uko ibyo bintu bimbaho uwo muntu wabimubwiye umva babipanze ahari urumva yataza kubimubwira yagwa yari kuba yaducitse yapfuye muri macya pana kuducika kugenda yari kuba yapfuye yari none arimo aravuga none ari kuvuga byabaye ikibazo bro none biri kuba ikibazo kumbabaza nje ziri kumbabaza umutipe ari kuba nararuzwe bazanye abakobwa bangahe ngo nabateye inda usurayikinzi ngo narazimaze none ibyo bora umuvuga njye wo mu baby yaraje mu box wanje bro arahara arabyuka yiba box ndayishaka ndayibura ngabanye zengo batumye umwana umusatsi boxer niba ari isengeri ibintu boxer yanwaye boxer ndayishaka ndayibura ndayibura cyakoze gushakisha nyuma ndamuhamagara ambwira umuntu ambwira ati nutajya kuri runaka ntuzakira no brena nakubwiye ngo bari abatipe tekereza ko nta nungu ufite umutima wo gusaba imbabazi kubimubwira ngo se bano baniga nabagome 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 ngo saba imbabazi ahubwo wamubwira ati kora iki ariko ntago nabagome nabagome yego yavuze ati musaba imbabazi abenshi ni nshuti zanjye pe ariko nabagome bakora ibintu mucece bihishe no kandi ka team ikomeye cyane nka team ikomeye umva bakoze agatsiko man bagomba ubundi nkari bigomba gufata na telefone zabo ikareba abandi abantu bacata iki bazabibona bazabibona muho amane nge tayacu ndayizika ejo ribigomba gufata telefone zabo bantu ba Buriane ba Jihadi abo ba Eminyawe abo bande nyine bari abatipe yaguya meshoninze ntago yameshoninga umuntu wazutanye beef none areba abo bantu bacata iki akugakundi kabo gacata iki kandi nibo birwa bagaruka mu bibazo rega nabandi Eminyawe ari kudakosha telefoni ye agakoresha umukozi we cyangwa yabura umuntu wiwe ari kugambana barebe bafate izo telefoni z'abantu bo muri icyo gipangu cyose bazifate bamenye bano bantu bacata iki bavuga kuri runaka nyine kejo kuko bashakuye ngo bashatse basanga telefoni ya runaka nta kintu kirimo ariko se urumva waringa kuburyo ajya kuvuga ibintu by'ubugoryi akoresha telefoni ye ahubwo akoresha umuturanyi cyangwa se inshuti ye hafi aho nayo bazishake bazirebe ariko njye ejo narabivuga ndavuga ni inzego za leta zikeneye kuzanditseho njyewe yago ibi bintu bibaye kuri yago byose byabaye gatureba ahubwo baramufashe yago ni intwaro umuntu uhangana baramuminimizinga bro njye baranjugunye njye baranjugunye ndavuga ni bino bintu man Man, none se Brenda, wewe nago ndi kwashya naga iki mama wa Jay Love mpeto mu the same w'igisenyi namaze y'ukwezi ncumbitse mu nzu iwe naravuye iwanje ari wumvura. Kejo reka mubaze ikibazo. Ngaho reba ku nzo gahunda ukuna abantu bakora gutyo. Ibaze namba nayo wowe ni umuntu wenda ufatika ukomeye ushobora no kuba afite n'ahantu yaje. Ibaze nk'ibintu biri gukorerwa nka Niyo Bosco. We yabyuka te utabona utazi byarimo Niyo Bosco ntarangi bamwibagiye Niyo Bosco ubwo rimwe azabyuka sange ntari no kugenda noneho none Niyo Bosco mujya mwibuka kandi baramuminimize akiva kwa Irene mbere y'umunsi umwe ibintu byabayeho yanditse iretre ndende narabivuze abatipe banera amabuye baravuga ngo ntago umuzi njye Niyo Bosco ubwanjye namubwiye ibyo bintu mbere yuko bimubaho kuko nabyumvaga mu kabari arambwiye ati bro nzakubwira uko bimeze
ko nta kintu yo Bosco yampisha arambiye ati nzakubwira uko bimeze ariko mana wa niga mukira nabo nabagome kejo ni gute umuntu afata nka niyo Bosco mana aho kugira ngo avuga ati uyu mutipe ntabona ni njye wamurwanirishaka aho kugira ngo musenye reka muzamure niyo Bosco asubire kuri revo ya dange ahubwo uwo karwana no kuvuga ngo niyo Bosco mujugunye hasi ni hagire n'undi umufata bro listen abona na urumva nka Claude uyu manager wabwiza we yajyaje avuga ati nago natumwe mutipe azimu akora ibishoboka byose ariko urumva none na Claude ubwe nibwo akijya muri ibi boyo bya management none nibwo akiri manager nibwo ari kubona ikintu mukobwa nawe bamufungira nawe yibeshye Claude nawe yatarangiye bamufungira kabisa urumva nawe n'umwana ukijyamo mwese muramuzi wenda n'umwana utaragize imyaka 30 ariko uri mu kazi n'uri gufasha bwiza none najya gufasha niyo Bosco baratangiye avuga ati byamucanze kandi murabizi ko izo cyati mwazibonye mubona bwiza agiye guhita sima mutangira kuhimba inkuru yo gutangira guhimbira inkoro Claude inkuru ngo Claude uswera bwiza kaza ku WC melody niko kazanye ibyo boro indirimbo Bruce Melody murayizi sinzi ntagira soka ari baba ati ngo nta sinzi uko kunavuga ngo ntacyo nikanga neki ntacyo ninya ngo na Claude uswera bwiza murabyo iyo ndirimbo ntirasoka yayumshe nore yarayitwisha iyo ndirimbo irahari irahari urumva nuko giwaba yazanye iyo ndacyo gihuha abantu batavuga ati wa manager se nawe asampanya umuhanzi wiwe aha urumva ko ndatangiye akiki negeze gushora muri bwisi man kavuka bugome buri ari umutima mubi muri no showbiz babari umbwire nawe man abantu babonye indirimbo yitwa ngo ogera batajya kwa ngo ya Bruce Melody iri ndirimbo yarada nivumbi man Claude twari kumwe Uganda babizi barabizi yamwishye miliyoni 1,500,000 ayiha Danivumbi twavanye mu nyabugogo tujyana Uganda dusanga bwiza na Claude bari muri studio kwa Paraso bari kwana indirimbo Danivumbi Claude mwishye miliyoni 1,500,000 kujya muri iri ndirimbo yitwa ogera yo kwamaza muzehe yararangiye Danivumbi yarajye kwisohora yanashwaye n'umugore we mama Jay baranabishkwaniye barabishkwaniye cyane ahubwo batajya ngo ni ibintu byoroshye cyane arayamuha Claude ageze inahababazwa no kumva ko indirimbo abantu bose bavuga ngo ni ya Bruce Melody ngo yanditse kandi Bruce yagiyemo nyuma ko indirimbo yari yararangiye nge mfite na version y'iri ndirimbo irimo bwiza gusa aha hari irimo Dani gusa n'irimo bwiza gusa noneho iya Dani iza kuyabwiza izo kongejamo Bruce Melody n'abantu barangije kunaye n'abantu babi ikintu cyananunguye kejo ikintu cyananunguye nuko n'abantu banditse iriya ndirimbo batigeze babashyiraho aho yatangiriye bashyizeho abantu muri wana Danwe ntabwo babishaka kuko we wamwishyuye Danwe wamwishyuye ntabwo bashaka kumubwira ariko Danivumbi none se niwe wayanditse Danivumbi yari indirimbo ye yarangije yagiye no gusohora mpana abantu nibajya bumva ari nacyo kintu cyatumye Mico ashwana na Kikas nyine Kikas yongiye nafata ingi bana ginga bwiza nafashaga Mico na Dani muri bako bajya ko indirimbo yitwa ngo Samoya yari indirimbo ya Mico the best hari yangira yari ihari rangiye Mico yaje gushwana no mugabo witwa Dr. Kintu wo muri Kikas azo hari na bafata ku mavuta ukajya kuzana ufata kwa tawe mu mushobe afwana na brutal aha bero naho ngaho umuntu asaza ajya gusangira n'umuntu ajya avuga ati eh urunaka mu muntu ngira tandoga usanga umuntu wakufata nk'inshuti mutangiye kujya mutinyana kubera ubwo ngiye nange ndaje nigendere none se ko ubona abantu bintu babigize kumarana no ariko no Blena uribuka yago ajya kureba TT Brown muri prison man uribuka iriya interview yako ni yakoze kuba aha urabyibuka uribuka umuntu witwa Sabe agambane umuntu witwa Ndimbati yago sa kwese kiganiro Ndimbati muri gereza Ndimbati ya mufunguza hari umwana witwa Ndimbati Sabe yamwatse miliyoni 5 aha
kugira ngo adashyira hanze ikiganiro. Nuzenya umwana witwa Pundi twakubwira ngo witwa Xdira ariko nago uwo mwana nago abantu bamuzirikana bavuga ati yakoze ibi ahubwo bari kugenda bashaka kumusebya ngo yarwanye na runaka mani isho bizira mu mwanda bro njewe mu mwanda njewe buriya naze kiromba kiri mu muziki abantu batangira ngo navuze karomba navuze kiromba kiri mu muziki ikintu kibyimbye kigomba guturika kandi nawe ni umuntu ugomba kugituritsa nitwebwe dukora ibishoboka byose kino kiromba kiri mu muziki tugituritse nitugituritsa kiratuza ako gakundi niba hari umushuti wanjye witwa Raki aragenda akajya kwa karomba nyine kwa coach Gaheri ariwe Bruce Melody agenda ajyayo hari uwo witwa Fata Mavuta hari uwo wandi witwa Rigan Rugajani hari bandi bafata Mavuta hari wa wundi witwa ngo Irene abo bose bari kwa coach Gaheri iyo bagezeyo nitwa tudora ijana ha buri muntu yagiye gutaba amaze kugwa byeri akamuha amadorari ijana uwo muntu cyakore yatashye nta wundi muntu avuga ajya guhagira kuri The Ben akamubogeraho Banyarwanda umuhanzi witwa The Ben yaraguwe umuhanzi witwa The Ben bano bantu babonye yago yagwa The Ben yagwa vugiraga The Ben bahita bamwataka batangira kuvuga ngo tugomba gusenya izina yago batatse umuryango we bagenda bakoresha interview papa we bajya kuri papa we ariko warebye ibyo bari kuvuga n'ukorewe ibintu bari kuvuga n'ukorewe ntabyara ngo yakoze ku ishyanga ngo kubera ngo uriya mugore ngaho nyumvira bano bantu umuntu w'umugabo w'umuhanzi akavuga ngo umuhanzi mugeze ngo ndamukubita akanyafukunda ngaho ibaye umuntu muzima mani nabavuze ngo bino bifite oya ngo muyoboke Alex ngo uzamukubita akanyafukunda uzi respect muyoboke agomba guhabwa mwino showbiz umuntu witwa David bayingana mu respect agomba guhabwa umuntu arabizi barabizi ariko arabizi ariko bise jurumana babire bamwe hano ngaha babaye ibintu by'ibitangaza bagenga imiziki itera imbere bagenga batera imbere mu masho mu ma YouTube bagenga imbere abatipe abatwibuka neza wenda twebwe bivuga ko mane nka Dr. Claude yabwo uhamya King Jobs abagwa buhamya Norris abagwa buhamya mu bakera ndarafite ubwe twebwe twakoraga ibintu na internet ibaho tugomba gukora ibintu ari ushya amafaranga yawe nka Dream Boys bababwire nk'indirimbo yitwa mpamiriza ukuri bakwanye na Jay Polly babaza ati cyangwa mpamagaye Mariva John hari amafaranga atanze kuri ino ndirimbo kugira ngo video ikorwe ese kugira ngo isoko hari ikintu John yatanzeho mubabaze twebwe twabikoraga tudakeneye amafaranga y'ibyo bintu tuvuga ngo ibintu dukora bikundwe bigere kure kucyo gihe umva njye nari nyuri umunyeshuri n'anabaninga ngava ku ishuri nkajya kubaninga ariko mu duke nabonye nkavuga nti nubyazemo umusaruro kejo yo reka tugushimire warabikoze sibyo yego hello my people nari ndi hanga ndi muri andakava muratunguye muraho ariko imeze bite oya gatspada we tuyobya gatoya hano turi kuvuga ibintu byakorewe abantu my friend no brenda none se ko bitebya none se nge maze hafi isa hano cecetse ndavuze abantu batwikira umuziki abantu bitwa kwa nyumvishe se wabanje ukanyumva bro bitse batay ku kintu yego bro yego yo nessa wamitize mike yawe gatoya nessa thank you kejoni yo warutuviriye inyuma iyo hirya imva n'imvano n'intangiriro y'ibyo bintu sibyo yego n'imikorere n'ahantu mwavuye mu baninga sibyo ibyo ngibyo nta muntu urengeje imyaka 28 utabizi aha urumva kumubwira icyo gihe rero arabyo ndikubwira nari mbaza kubikubwira nti icyo gihe twe twabikoraga man wakora nk'indirimbo ukumva biragushimisha ko iri butambuke Dadidi Maximal wikine umuntu witwa MC Mwanda ari wikine umuntu witwa bari abapeti bakiye nayikina biraba bihagije rero twebwe tukabikora tuvuga tuti ibyo bintu imizi tukoze
twe turabikoze mu rugo bumve ko ibintu twakoze ntago turi basagihobe kucyo giye abantu bose batangira ngo sagihobe ko twe twabyirutse babwa za sagihobe twebwe tutangiye kurwana iyo ntambara sagihobe iravaho gute turabona kuntu byibuza umuntu wo mu rugo nawe yishimira umuziki wawe man ubu ngubu rero amafaranga yajemo aho kugyanga abantu batangira bahagaciro ibyo bari gukora umuntu ari gushaka gusenya umuntu kugira ngo abone amafaranga njyewe mfata ifoto y'umuntu nyishushanye uko nshaka mvuge ngo runaka yafunzwe abitabaye bafata umutwe w'umuntu w'umwicanyi bafate bamuvaneho bashyireho uwawe bamara kuwuvanaho bagashyireho uwawe ashyire kuri Facebook cyangwa kuri YouTube agiye timeline avuga ngo reba runaka iyi niyo foto ngo baramufunze kugira ngo ukandeho we yinjize wowe uri kubabara ushire wumva bro man aboneka twagiye no bre uranyumva ihangane kejo no bre uranyumva ndakumva reka noneho kugira ngo gatfada nashaka guha ijambo Nessa nari muzamu yari ikintu ashaka kutubwira gato ko kejo naramaze iminsi ari kutubwira Nessa urahari ngo ndahari ndabumva byatari wadukurikiye ikiganiro cyose ikintu kimeze kandi ndakeka yuko turi kuvuga kuri industry yo mu Rwanda uyibamo buri munsi nyibamo nyimazemo igihe kinini ni ibicyo unenga mu byo twagiye tuvuga wakuyemo byinshi wowe ni ibicyo unenga ubona bitagakwiye kuba bibaho muri iki gihe njyewe ikintu rero navuga muri iyi show busy ibyo bintu bavuga byo gushaka kwicana kurogana birahari birenze ukwemera birenze nuko mwe muri kubitekereza ku buryo njyewe mbona muri no kuvuga kubibazo mba mbona mumeze nk'abantu muri korosaho byahatari hamwe ujya kubona ukabona mani warahunze tu nk'ubu nkanjye mbayeho mu buhungiro bro sinkubeshye ibaza nuko turi ba bantu niba uvuga ukuri muzajya mutega indirimbo hari umuntu waje hano aravuga ngo mujye mutega indirimbo amatwi indirimbo zacu za buri munsi tubivugamo tukabivugamo ibazaho dukora indirimbo 300 bro hakaba nta muntu numwe watuvuga neza ngavuga ataba abantu bafite indirimbo aba bantu barakora nge maze muri showbiz imyaka 13 bivuze ngo rero ibi bintu birahari byahatari twabinyuzemo bashaka kutwica mpungisha umwana wanjye ngeraho mfata umwanzuro mpunga no mu rugo barahinjiriye iyi industry yose ubona hafi ya bose bajya mu rugo iwacu kwa mama wanjye uri kumva bro bire byahatari ndahunga ndavuga sasa no niba no mu rugo barahinjiriye naho reka mpahunge sinzongere kuhajya cyane kuko barahamenye ni ukuvuga ngo ni ba bantu barakoresha bagatanga amafaranga bakavuga ati uyu muntu nago tumushaka mujye mutega indirimbo zacu za buri munsi amatwi impamvu mwumva bavuga ngo turirimba ibintu ngo bikabije nuko tuvugamo ukuri tukagenda tukanononsora kugeza aho njyewe uwo ngo Emirene yanyibwiriye ndi kumwe na Niyo Bosco yanumiye arambwira ngo njye bazanyica bikumva arambwira ngo we bazakwica ngo ukuri ngo ugira ngo uzazira ibintu byinshi nari nasohoye indirimbo yanjye yitwa New World mvuye kwa Lucky kuri RBA arambwira ngo uzi ngo we ntabwo ngo we bazakwica uri kumva bro ibintu byinshi hamwe ushaka umuryango mani bakagutega ibintu ku buryo no kubyari wawe bari ibibazo nakubwira ibintu hano byinshi bro byinshi ngewe muri no kuvuga ibintu hano mba mbona muri korosa aho byahatari nkumva navuga ibintu byinshi ngaturika bro ngaturika no Nessa tubwire aba uri kumva bagafa ngewe nafasha amafaranga yanjye ari umuntu wayampaye icyo gihe nari ndi kumwe na Tino umuntu arambwira ati Nessa ndagukunda ndashaka kutoranya mu ndirimbo zawe ugafata indirimbo ukayijyana kuri Kiss FM amafaranga bazagusaba yose nzayishyura mpamagara uwitwa Ahmed arambwira ati rero watanga amafaranga 100,000 kugira ngo uzane tugukorere promotion amafaranga 100,000 ndayafatanya aha Ahmed arambwira ati saa 12 turaba turi gukina boro yawe nari nabahaye indirimbo yanjye yitwa nk'igicu ndangije ayo mafaranga ndayamuhereza akajya ambwira ngo mani ngo saa 12 turagukina saa 12 zagera nkamubwira ni wapi nago ndi kwiyumva
agera aho ngaho arampamagara ari mu gitondo mfite ubukene bwa danje arambwira ngo Nessa man reka ngusubize amafaranga yawe ndabizi nubundi uzakora uzagera kure reka ngusubize amafaranga yawe byanze bikunze harana ibintu byawe bizagera wowe uzakomeza wasolvinge ati hari umuntu waje hano arambwira ngo situzigere mu buzima tugukina twirukanwe ku mateleviziyo amateleviziyo n'agashobora gukina indirimbo zacu bro ngo tuvugisha ukuri ngo tubitsa amabanga muza amabanga tubitse hano ku buryo ugenda wihisha bro ukabaho wihisha ibyo bintu byose yagwa vuga nta na kimwe abeshya ni ibintu ma muri kwivugisha ngo ibibazo ngo bafitanye ngo ni ibibazo ngo biri hano ku ma social media naga ari ibibazo biri ku ma social media uri kubyumva ni ibintu biri naga byarabayeho turakumva nese ni ibintu biri real byabayeho uri kumva hahandi umuntu agutega uburozi akabuza na home ukaje ujya kubona ukabona nijoro amapusi wawe mu rugarara boroho ukabona mana bafite mwebwe n'ubwo ari n'uburozi bwo kugukira mu buryo bafite n'imyuka mibi bro uri kumva hamwe ufata umwanzo abantu baherutse kuvuga ngo ese Nessa ko yasohoye ngo gospel mana inafashe umwanzo ndavuganuzi ngiye kujya nubwo nkora uyu muziki abantu bamfata uko babishaka ngiye kujya nkora ino music ariko nsenga kuko anytime nava mu buzima ngiye nararwaye nkajya njya mu bitaro nkajya mu maserumu nkajya njya ku mashuti yanjye ngiye nakoranye na Sinta dukorana imyaka igeze muri itatu ankorera ama video meza sintagera aho ngaho dufite shoot yanjye arambira ngo shanesa wereka nkubwire ngo kugukorera birimo risque tu ansubiza amafaranga ndi kuri shoot nashoye ndataha icyo gihe nabaga muri chambrette mfata abakobwa bose barahari bari baje kunyaktingira muri video ndabafata bose mbazana muri ya chambrette ndabwira ati rero njyewe ndaryama mu ntebe dore saa 8 zangereyeho dore banyiciye shoot kandi sinabo hereza inyamirambi zisaha mumbabarire murari hano mu gitondo ndabyuka mbategera bro hano hano hari mu bugome kuburyo iki kibazo nta nubwo ari ikibazo gikwiye kuzamo abantu basanzwe iki kibazo ni ikibazo president akwiye kuzamo muri kubyumva neza nge nageze aho njya kuri 3D nkora ikiganiro ndangije mbivugaho ndi kubakatira mbabwira ni reka mkiri kuri kose hanze ikiganiro baye minyawe banga kugisohora icyo kiganiro ndagifite nana kibahereza aho nyumvira kwize barangije baravuga ngo kwa kongo navuze kuri kwinshi ngo ikiganiro ntago bazagisohora uri kumva ahubwo none ikiganiro najya njyaho ngasanga baragifashe baragihererekanya bo kugiti cyabo ugasanga kimaze nk'abantu 20 ariko abo bantu 20 ukibaza bari bo kiri prive bro baragihidinze be uri ko nageze naho mbi postinga kuri social media zanje urumva mbaho mvuga ngo nago nzavuga ejo bundi yagwavuze ndamwandikira ndamgani yago ukubisa haryana ariko nago urakubita neza aho dushaka kumva urumva hano harimo ubugome bwinshi harimo kwicana harimo kurogana mwiyaba mwaye muzi ko bicariye ku bintu byinshi ku buryo n'abantu bose twagiye tubura muri industry babari inyuma yes, bro none izo tariki zabo 17 za buri munsi zipfaho umuntu hano muri icaye mu ndirimbo tubiririmba buri munsi man buri munsi mu ndirimbo zacu biba birimo bro uri kumva tubaho duhunga wajye ubiririmba abantu bakakwataka wajye ubiririmba bakajyari abagahererekanya ku buryo bashobora no noneho nkubwire niba abantu bashobora kugutumira bakakubwira ngo mufi ufite show nk'icyangugu target ari ukugukoresha accident bakakwica bro ngo barebe yuko wazamira ukuri